ibihe byiza wakoze subscribe kuri nyawe TV show na utarayikoreye ikindi kintu cyo kuba wakoze subscribe kugira ngo ubashe kudukurikirana uko bwije n'uko bwije uyu munsi rero turagarutse murabizi ko channel yacu ni channel ikunda guca ibiganiro bya bitandukanye tukavuga ku bantu runaka cyangwa se tugakora tukavuga ku bantu bagiye bagira ibyo bahindura mu buzima bwa buri muntu uyu munsi rero nifuza ko tuganira ku muhanzi w'icyamamara no mu Rwanda wamenyekanye umustari wamenyekanye kuva 2004 abini banda amaze imyaka 15 mu muziki nyarwanda uwo ni The Ben nta wundi The Ben rero muramuzi cyane ku musore wacu wamamaye cyane ku izina rya The Ben uzwi mu ndirimbo za R&B muramuzi ki abantu benshi bamwibukira ku ndirimbo aherutse gukora aherutse gushyira hanze yakora umugore we Pamela arinjiza Pamela indirimbo bita Mi Forever indirimbo yarebwe cyane kuri YouTube ikurikirwa n'abantu barenga miliyoni 3.4 hafi miliyoni enye urumva ko umuntu atari umuntu woroshye n'umustari ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda niyo dufata nk'umuntu ukomeye mu ruhando rw'umuziki nyarwanda so uyu munsi rero tugiye kuganiraho aherutse gukora noneho ibikorwa n'ubundi yarasanzwe afite ibikorwa by'indashyikirwa ariko noneho yaje afite imbaraga zirenze izo yarasanganywe The Ben muzi wa kera si ubu ngubu 2024 yayinjiye noneho azanye imbaraga zidasanzwe mu cyumweru gishize rero yaherutse kujya he mu ntara y'amajyepfo hariya ajya gusura abana bari mu academy abana birikana impano zidasanzwe nawe yifatanya nabo yifatanisha n'abana baradina arabaririmbira abashimira uburyo ki bahisemo kujya mu kira kigo dore ko nawe yivugiye yuko mu bintu afite ku mutima cyangwa se yifuza kuzakora nuko yazanezezwa yuko yaba afite ikigo cyigisha muzika cyangwa se gifasha abana mu buryo bwo kuba yabahindurira ubuzima cyangwa se bwo gutuma babaho neza batabaye mu buzima bubi The Ben rero yagize gutya ubwo yitabiriye kiriya gitaramo cya haranga ari yagiye kwa kiriya kigo cy'abari abana ajyanye na Muyoboke ujyanye naho Ukiza Pamela n'abanyamakuru bo kuri Splash abanyamakuru bo kuri RBA abanyamakuru kuri TV1 abanyamakuru kuri BTN yari yajyanye n'ingeri zose ku gihe.com urumva ko bari benshi cyane ariko abona bashije kumenyamo pundit niwe na niwe nabashije kumenyamo akura ku kinyamakuru igihe rero The Ben abagize gutya abatanga miliyoni 5 bro nababwize ukuri ntabwo ari njye nanjye cyangwa se umuntu uwo ari we wese wapfa gutanga ziriya miliyoni 5 kuba yaratanze ziriya miliyoni 5 abantu benshi bagiye bavuga ngo yagiye ngo kutarata amafaranga ngo natwe amafaranga tubafite niba uyafite ukaba utarakoze igikorwa nk'icyo The Ben yakoze uri umuntu niba ufite amafaranga kuri konti akaba aryamye hariya umuntu agakora igikorwa kimuvuye ku mutima ntawe yagishije inama cyangwa se ntawe yagiye kuguza amafaranga akabasha gukora igikorwa nka kiriya wowe utabasha kugikora ubyo umanika amaboko urumva The Ben ni umuntu w'intwari The Ben ni umuntu ufata nk'uwikitegerezo kubera yuko ibikorwa bye burya ibikorwa bya muntu nibyo byivugira urumva yatanze miliyoni 5 kugira ngo asapotinge bari abana mu gihe dore ko imyaka iri kugenda nayo ibasiga yabasapotinze bari abana atanga miliyoni 5 kugira ngo zizabafashe bagure instrument bagure ibikoresho bagira te bagure ibigo urumva babagurire imyenda babagurire ibyo kurya abana bagira ubuzima bwiza urumva kugira ngo mu gihe runaka The Ben atazaba akiri mu muziki kinyarwanda ajyavuga ati bari ahantu bari abana bazamuze nashyizeho itafari ryanjye urumva abagize gutya rero hari utuvideo mwagiye mubona dutureninga hano kuri social media hari aho Ukiza Pamela mufasha The Ben yari atereye umwana kuko nawe ni umuntu w'umubyeyi nawe witegura kuzibarwa mu gihe kizaza mwabonye utufoto twinshi twagiye dutureninga Pamela Nkurunziza atereye umwana yasinziriye namwe baratangira se The Ben kujya adatera umugore inda ibiki bro be attention kubera yuko impamvu yari amuteruye ni umugore nawe aritegura kuzabyara cyangwa kuzakikira abana ku bibero rumva hari n'akandi gafoto rero mwagiye kubona mubona The Ben ateruye abana The Ben nawe ni umuntu w'umupapa sibyo nawe ni umuntu mukuru nawe kandi yitegura kuzaba umupapa
niyo mpamvu bateraga bari abana babereka urukundo babereka ko ari bakuru babo babereka ko aribo bazabasimbura mu gihe bo bazaba barabaye ritayadi batakiri mu muziki bafite ibindi bintu bakora urumva babagombaga kubereka urukundo nyarwo ku buryo abantu bazajya bakora ibyo bari gukora ubu ngubu bavuga ati dufite abantu baturi inyuma dufite abantu baturi impande igihe n'itayimu twabakenera baza bakaduhereza support abagize gutya rero amaze gutanga izo miliyoni 5 abatanze abatangiye abana bro abana 250 ubwisungane mu kwivuza umwaka wose umva ni igikorwa utapfa kubwira umuntu ngacyumve cyangwa se ni igikorwa undi muntu wese atabasha gukora kuko turabaza abastari benshi abantu mu Rwanda ba Bruce Melody urumva n'abastari harimo ara ba Bad Boys barimo ba Dream Boys barimo abahanzi benshi cyane b'ibyamamare mu Rwanda batabasha gukora ariko The Ben ibaze yatanze miliyoni 5 urumva bakikira bari abana arangije noneho abahereza ubwisungane mu kwivuza abana 250 ubwo rero niba fata 300 times 250 witubona amafaranga The Ben yatanze kwa bari abana abana abatangira ubwisungane mu kwivuza bazivurizaho igihe cy'umwaka wose urumva ubwo nibyo ngibyo tubasha guko tubasha kubona ibiri behind ntabwo twebwe tubizi urumva sibyo umutima The Ben yongiza Pamela babizi urumva babere ku rukundo hanyuma arababwira ati bana kuraje bari kuruje ngabana barababwira ati tubare nyuma urumva ni ibikorwa rero utapfa gusanga mu muntu wese ni igikorwa utapfa gutekereza ngo none tugikora kuko miliyoni 5 n'amafaranga yagomba kuinvestinga mu bintu urumva rikazabyara andi mafaranga ayo mafaranga ya mituweli y'abana 250 n'amafaranga agomba kuinvestinga mu bucuruzi cyangwa se muri business runaka ayo mafaranga akayabyaza profit urumva ni ikintu rero umuntu uri we wese atapfa gukora usibye umuntu uba ufite umuntu abanyamakuru rero DJ Pundit nakurikiye kira kiganiro yakoresheje The Ben interview yakoze ku gihe bro bamubaza ukuntu ngo Bruce Melody yavuze yuko ngo yakoranye indirimbo na The Ben ariko The Ben ngo ntayishyira hanze bro indirimbo buriya kolabo y'umuntu umuntu kabitswe ko buriya ibyo Bruce Melody aririmba si ibyo The Ben aririmba buri wese afite injyana ye y'umuziki kandi abafite uburyo ki atwara nk'ibintu ntabwo rero korabo ntagaba ari ibintu wicara none ngo itutekereza ngo ejo uzakora korabo tuzajya muri studio turi codinge then dite dushyira inzira ibo hanze bro oya buriya management y'umuntu iragenda ikicara na management y'undi muhanzi ku giti cye ikagenda ikicara ikabanza ikabitekerezaho bamara kubifatira umwanzuro bakagenda muri studio bakarecordinga indirimbo bagira kurecordinga indirimbo bakazashootinga n'iyo video cyangwa se bagategereza nyiri korabo cyangwa se nyiri guhamagara undi muhanzi yashatse yishyira hanze ashatse ntiyanayishyira hanze ariko icyo nashaka kubabwira ntabwo The Ben umutima The Ben agira n'ubumuntu bwiwe n'ibikorwa by'ubutwari twamwumvisho cyangwa se n'ibindi yagiye akora twebwe tutazi sibyo ntabwo The Ben ari guhamagara Bruce Melody ngo bagende muri studio urumva bari codinga indirimbo bro kuri codinga biravuna ngende mbuka tukiba muri korali twajyaga tujya gucurisha indirimbo z'amakorali twaririmbagamo tukagenda mu cyaro habaga hari nk'umuntu uzi gucuranga cyane ku buryo yabaga afite ubuhanga bwo kuba yafata diskete mwebwe mureba uko mvuze diskete abantu baririmbye mu makorali bahita babyumva akayishyira muri senti agakora biti yahiza akora biti agashaka amatransposi yahiza ashaka transposi agashaka amavoyisi abaririmbyi bari buze kuririmbamo cyangwa se aho abaririmbyi bari buze kuririmbira urumva akarecording iyo ndirimbo yose akayishyira n'ibirungo byose bituma ya ndirimbo muzajya kuremba kuri stage runaka mukaririmba nta kibazo umuziki umeze neza nta muntu gucuranga rero The Ben kuba atarashyize iriya ndirimbo hanze si uko yari yanze Bruce Melody ahubwo buriya The Ben we yaricaye na management yiwe cyangwa se muyoboke kuko ndarendi we manager we basanga wenda indirimbo itari ifite ibyo hari ibyo indirimbo itari yujuje cyangwa se hari ibyaburagamo cyangwa ashobora kubona ko yategeze n'undi muntu uzava hanze na we akazajya mu iyo ndirimbo cyangwa se bakaba bafite undi muntu uri muri Amerika cyangwa se i Burayi cyangwa se muri Europe urumva uzaza gushyiramo turi ku indirimbo ushobora kuyigera muri studio element akayikoraho urumva Pastor P akayikoraho urumva
Johnny Rea wagiye nawe yagombaga gukora kuyo izo ndirimbo nazo yagomba kuzijyamo ugasanga indirimbo imwe yahuriyemo n'abaproducer barenga 20 buri wese akaza akarikodinga kiwe undi akarikodinga ke undi akarikodinga ke n'abashuta bakora muri ibintu by'amashooting niko babimeze ntabwo ikintu ntabwo indirimbo ikorwa n'umuproducer umwe ihita irangira hari umasteringa hari ugira ate ibintu nk'ibyo rero The Ben niba yararebye agasanga indirimbo ari ibintu bikibura it's okay byari nyine biri mu mutima we kandi indirimbo niba yaragiye muri studio kuko bari kurikodinga indirimbo izajyana The Ben rero yasubije melody muri ubu buryo yaramubwiye ati I'm respect to him urumva ntabwo nari guhamagara Bruce melody mujye kumukinisha umujyane muri studio turi kodinga dore ni kurikodinga n'ubundi kuko The Ben nta studio yagira urumva nawe yaragiye mu yindi studio yagombaga gutwara umuntu muri studio kandi bishyuye studio ntabwo ari gufata umuntu rero ngo amuhamagare bajyane bica umunsi we umunsi w'umunsi dore kubona ahinduye ubupange n'ibintu byinshi ntabwo ari kumufata ngo amujyane muri studio hari ahandi The Ben agombaga kujya kubyaza amafaranga umusaruro w'amafaranga nta nubwo ari gufata amafaranga yashyire muri studio iyo ndirimbo idafite agaciro kuri we rero yagize ati Bruce Melody ntabwo ari kumufata ngo mukinishe mujyane muri studio turi kodinga indirimbo ndatekereza kuyishyira hanze ahubwo hari ibintu nagiyemo mpugiramo kandi ibyo bintu nagombaga kubikora deni nkazagaruka iyo ndirimbo tukajya twabona kuyishyira hanze dore ko iyo ndirimbo yakozwe 2017 nibwo Bruce Melody yahuye na The Ben muri iyo ndirimbo igeze kujya kumara hafi imyaka 4 so mbwira rero abantu hari abantu usanga bagira ate Bruce Melody akagenda kuri social media agatangira ngo Bruce Melody ngo The Ben twarahuye ngo muri Amerika ngarampobera ngarangwatira my friend The Ben ari kuru niyo mpamvu mutigeze mubona buryo umuhanzi mukuru aba ari mukuru bro ntabwo yari kugenda kuri social media nawe ngo yicare ngo Bruce Melody bikine The Ben respect I respect to you ni ukuvuga ngo rero The Ben ibyo yakoze yarabikoze kandi aracyakora n'ibindi bikorwa twebwe tutaramenya n'ibindi kwaga cyo afite igihe kirekire muri uyu muziki ariko njye The Ben mwemera nk'umuntu uri macuwa umuntu kandi wisanisha n'abantu bose umuntu udahweza abantu ukuri kose The Ben uje umugana yakwakira kandi ugize icyo umusaba ubushobozi yaba afite ntabwo yabura kubikora kuko nawe Imana yamukoreye ibirenze ibyo wamusaba urumva so mu rwango rero abantu muye ni muri ajya mujya kuvuga umuntu mujye mubanza muzwe mutekereze ubanze uzunguze ubwonko ngo ujya kuvuga abacyacu umugani ngo ujya kuvuga mujye ubanza ukarange ururimi rwawe inshuro zirindwi then ujye wabona kuvuga icyo washaka kuvuga mujye mubanza mutekereze umuntu yari mukuru aba ari mukuru ntabwo The Ben yajya ku gasozi cyangwa se kuri social media njyamo na baduma na ba jeskizo ba gasuku bafata Bruce Melody bakamushyira live hanyuma bakajya gutarama na The Ben ibyo ngibyo ntabwo yabikora kuko hizi macuwa urumva ntabwo ibyo ngibyo yabikora so nifuriza abafana ba The Ben bose kugumya kumufana The Ben adufitiye byinshi nanjye nkunda indirimbo ziwe urumva ndazikunda cyane n'ubu ngubu hano nayo ndimo ndazireba The Ben njye ntabwo nabona uko namuvuga ni umwami wa muzika nk'uko yabyivugiye yarahitinze nari bagiye kubabwira ikindi kibazo ubundi yarababaje ati se ko twabonye muri Rwanda Day yabereye i Washington DC ko twabonye Bruce Melody ajya kuri pano kuki wowe utangiye kuri pano The Ben kwa kundi nyine umuntu aba akuze mu mutwe bro yarabasubije ngo ese wowe niba narahitinze murifuza ko nkatwara ibikombe runaka murifuza ko nahora hariya cyangwa se murifuza ko na babandi bari hasi bazamuka bajya kuri ya pano bagatwara ibikombe bro ni gutya basubije so nifuriza abafana ba The Ben abafana ba Winkies Pamela kubyo mukurikira The Ben kuri TikTok The Ben kuri Twitter The Ben Tiger ya Instagram The Ben Tiger kuri YouTube The Ben
mukurikirana ibihangano byiwe mukurikirana ubutumwa agenda atanga hanyuma tugumye tumushyigikire bro thank you so much for watching iki kiganiro kuri Nyayo TV show nibutse abantu bose mudukurikira mujye mukora niba dagusabye niba urebye iki kiganiro don't forget to make subscribe share and comment sharing ibiganiro byacu nibona hari ibintu dukwiye guhinduramo bro tubihindure hanyuma ikiganiro kirushaho kugenda neza aho ubona bitagenda neza utubwire murakoze cyane rero yari wa muhungu wanyu ndagukunda cyane ushaka kumurikirana wareba kuri YouTube ni Nyayo TV show ukagenda muhari ya muri comment ukandikamo ugishaka kumbaza kuri TikTok Banner Boy Official One. Thank you so much.